Babwejaguraga ngo Kagarara ngo ni igikuri, ngo ibiki n'ibiki. Ibyo bintu nitwongere tubyumve. Ubu ngubu inkuru mpawe n'abakobwa b'i Kigali ni uko Kagarara ari gupima metero 8 direct, ngo niwe muntu Goriyati yavukiyemo. Nibwo bushakashatsi buri gukorwa hariya muri laboratwari, nk'umwanzuro wavuyemo ngo ni uko ngo ubundi Kagarara ari igisekuruza cya Goriyati. Ubu ngubu ba bantu bigiraga ba gasongo cyane, bamwe bavuga ngo bazamanura imvura, ubu ngubu kugira ngo barebe Kagarara bari kurira urwego. Urumva ubu ngubu Kagarara yabaye umuntu muremure cyane, niyo wakisukumburuza ntiwamushyikaho. Amafaranga ararikora mwana, byihorere. Aho ngubu i Kigali ndi kugira mbabwire, kugira ngo ukumve mu mukobwa agukunde, ntabwo ari ibyo bituza wirirwa ukora, ntabwo ari iyo ndeshyo, ntabwo ari ibiki. Shaka amafaranga mwana, igikundiro namaze kukikwereka gutyo. Ubu ngubu umuntu uri kuvuga Kagarara kabisa ari kuba ari nuze umuhungu wanjye burapu Gasongo, ndakwemera cyane, ariko uri igikuri mwana nubwo wagira ibiceri.